yamuteye icyuma mu mutwe yamuteye icyuma kuvanga hagushyika ubwo nyine bahita basohora amafoto twayabonye ibyo yamukoreye nubwo ngo yaramukubise ubwonko nibwo bwari bumukubira. Amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yaje kumenyekana atangajwe n'umugabo we babanaga mu nzu bita Sekamana Tarisisi bakunze kwita Riyasi, ari nawe bakekaga kugira uruhare mu kumwica, aho uyu mugabo yahamagaraga abashinzwe umutekano muri uyu mudugudu akabarangiraho babika urufunguzo ndetse ngo akabasaba kuba bagenda bakareba ibyabereye mu nzu ye. Mu kuhagera nibwo basanzemo umurambo w'umugore we, bigaragara ko yari amaze igihe yishwe bitewe n'uko ngo wari utangiye kwangirika. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bakavuga ko babombi bari basanzwe bafitanye amakimbirane. Uyu ni Safari Jemusi, musaza wa nyakwigendera. Ubwo nyine bari basanzwe bakimbirana, ariko mu makimbirano ukabona atari ibintu bisaba kuba hazamo ibintu by'ubwicanyi. Yajya gatongana n'umugore, igihe kikagira umugore akahukana akazi iwacu, umugabo akaza akavuga ati Safari rwose waje ukamfasha, akamamagara kuri telefoni ati waje ukamfasha. Ati umudamu wanjye ko yahukanye, ati nta kintu waza ukamfasha, umugore agataha koko. Ubu nyine ubwo nkamwihangana nkaza tukajya mu rugo tukajya kwa mama, ni hano nyerenye hariya rusengero, munsi y'urusengero tukabijyamo bikasoza. Umugabo akatubwira ati birakize. Kuwa gatanu ejo bundi umugore we yarampamagaye mu gitondo, yampamagaye mu masaa tatu saa yine. Turavugana arambwira ati nubona akanya atuze kuza mu kimaramo, ati tuvugana atari kwati dufite ubukwe, sinzi niba hano hari habaye ubukwe mu kimaramo, ati dufite ubukwe atari ko, ati nuza mu nyuma y'amasaha y'ubukwe ati ntabwo uri bumbone, tubonda banagiye mu bukwe. Nise nini ibintu bikomeye, atari ko ati rwose tushaka ati wazana mama, ati wazana na mama, ati tukajya muri cya kibazo, ati kuko ati ndabona ati bitameze neza, ati kuva tuvuye mu rugo aho ngaho ati ntago nigeze ngira umutekano. Ubu rero kuwa gatandatu muhamagaye telefoni iranga, mpamagara Riyasi telefoni yanga kuyifata. Epfuye kuwa gatanu, kuwa gatandatu nko mu masaa cyenda nibwo umutima waguye mu nda, kuko twabibonye kuko umubiri wari ucyoroshye. Kubabashe kumugeraho hari ibikomere yari afite bigaragaza imenyetso. Igikomere ahangaha baje kubisuzuma, igikomere turakibura ariko ku buriri bwabo hariho amaraso ku musego, ariko twebwe twaneka neza tukabura ahantu yamukomerekeje. Ariko noneho baje kumutwara kwa muganga bajya kumukorera, bajya kumusuzuma. Ubu nyine bahita badusohora amafoto dusanga yamuteye icyuma mu mutwe, yamuteye icyuma kuvanga hagushyika. Ubu nyine bahita basohora amafoto twayabonye ibyo yamukoreye, nubwo ngo yaramukubise ubwonko nibwo bwari bumukubira, bahise bamwogosha. Abatuye muri uyu mudugudu bemeza ko ubwicanyi busanzwe buhagaragara, ndetse ngo uyu mudamu wishwe atari uwa mbere. Ubwicanyi bwo kuko ari n'uwishe umugore amwicisha akananjura mukubita kabiri, aramubwira ngo bwakaze yaciye nk'umwaka n'igice. Ibi ngibi ntabwo ari ubwa mbere bibaye, kuko inangaha nageze 2008 ubundi mbere hajyaga umugore niwe wajyaga wica umugabo, ariko utabona birimo guhinduka umugabo n'usigaye yica umugore. Ntabwo ari ubwa mbere, uyu nguyu ni nk'uwakane ngewe n'abanzi cyangwa wa gatatu, ni nk'uwakane cyangwa wa gatatu ngewe n'abanzi. Uyu muntu abaye inshuro ya gatatu mu bantu mbonye mu maso ku maso. Hari umukecuru wapfuye 2017, hari umugabo bita Munyabugingo nawe yapfuye 2018, ubwo uyu muntu nanone waguye hano ejo abaye wa gatatu. Ni ikibazo rero dufite hano tutazi uburenga, tutazi ikintu dukwiriye gukora nk'ubuyobozi bwadufasha bukadukorera. Nk'umuntu uba wakoze nk'amarorerwa yangaye, umuntu aramutse afashwe bakamuzana hano mu kimaramo, n'uwo ari we wese n'utari umuzi akamureba akabona ko ari umwicanyi koko,
ubundi buyobozi bakamufatira imyanzuro kuko ibintu bimaze kuturenga. Umuyobozi uyobora uyu mudugudu ashimangira amakuru y'urupfu rwanya kwigendera, twamubajije niba koko amakimbirane yabo bombi baba bari bayazi, adutangariza ko nta na rimwe bigeze bakira ikirego cyabo. Cyakoze ngo nabo bacyumviye inkuru ngo batunguwe bahita bitabaza inzego zibishinzwe zirabatabara. Njye kugira ngo mbimenye nahamagawe na mutekano namira ko ahamagawe na nyirurugo n'abandi bakoze ayo mabara. Amahamagara aramubwira ati rero ndashaka kungira mu rugo hanyuma ukandebera ikibazo, ukakingura inzu ukandebera ibintu mu nzu. Ubwo icyo yakoze n'ubundi yubahirije ibyo asabwe nyine nabyeseye. Rero urumva kuko yari amaze kumbwira ngo kandi ndashaka ko undi kodinga, kubera ko ntabwo nshaka ko ibintu ngiye kukubwira bishobora kungiraho kugiraho wowe ingaruka. Urumva n'ubundi yari muri kodinze yenda birumvita na sinyeri. Hanyuma icyo yakoze we yavuye mu rusengero aragenda, agezeyo abwira abana nibo bikoreye munsi y'urugi bakora n'ifunguzo barakingura kuko barara mu wundi muryango bana bo bakinguye. Abumva abana nibo bagiye imbere bakigera ngo basanga n'ubundi uwo mama yapfuye abana bavuze induru nyine. Ubwo rero bisoza n'ubundi ubwo aribwo yahita ni nabwo yampamagaye, ubwo ntangira gutanga amakuru no guhamagara inzego bishinzwe kugira ngo zize zidufashe gukurikirana. Uyu mugore witabye Imana yari umugore wa gatatu w'uyu mugabo, ariko ngo nta mwana n'umwe bari bakabyarana. Mu gihe ku ruhande rw'uyu mugabo we yari afite abana batatu muri uru rugo yabyaranye n'abandi bagore batandukanye, mu gihe byari biteganyijwe ko nyakwigendera ashyingurwa kuri uyu munsi. Naho uyu mugabo we kuva yatangaza amakuru y'aho yabitse imfunguzo yahise aburirwa irengero. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare. Iyi mpanuka yabaye ku munsi w'ejo tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu, ibera mu murenge wa Jari mu kagari ka Gateko mu isantere izwi nk'iyo mu Gashyushya uva Karuma werekeza mu Cyuga. Aho imodoka yari mu bwoko bwa Corolla yari yambaye RAF 517 na ivaga Karuma yerekeza mu Cyuga, aho yaje kugonga umumotari wari utwaye moto yari yambaye 242 ra akamugonga akamucamano. Gusa yari ahetse umudamu we ndetse n'umwana, uyu mudamu ndetse n'umwana na yari ahetse bo nta kibazo bagize. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV ku munsi w'ejo ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatatu hari ku cyumweru, batangarije BTN TV ko uyu mushoferi wari utwaye imodokari yari afite ikibazo cy'uko nta byangombwa yari afite, akarusha akaba ataramenyereye n'ibintu byo gutwara imodoka. Dore ko bano baturage bavuga ko uno mushoferi wasanga yanyweye na kamanyinya nk'uko babitangariza BTN TV. Ufashe umukiriya isombe hariya ngiye kubona mbona imodoka iturutse hariya, umumotari yari gusa nk'uberere ayiberere ku imodoka ahetse umudamu wiwe, imodoka iraza iramukwituye. Noneho nk'aho yahise ahagarara imodoka ihise imera nk'indege irasimbuka ihita igonga iriya nzu. N'uriya mumotari mbonye n'iriya nzu nyine bamutse nabi, nonese barabona akoze igikorwa kizima. Nimba umumama umugabo yari yitwaye umugore we hari nk'aho bari bagiye, urabona iyo baza kuhabwira bose kubona wari umuryango, yari umugore n'umugabo n'umwana, urabona iyo bahasiga ubuzima bitari kuba ari ikibazo. Ya modoka yamanutse hano uriya mugabo yari yasinze yuko yazamutse iriya ruguru agiye kugondonga n'umunyonzi wari uhetse amakara. Amanutse rero asanga hariya nicaye hariya kwa Kararisa, urumva umumotari nyine wabonanye hariya natwe twabibonye yamugonze. Uriya muntu yari uyitwaye yari asanzwe ari n'umumotari, uriya mugabo yari yasinze. Ahubwo njyewe ndabona abantu batwara inzoga basinze mwakabaciye mu muhanda. Ukuntu byagenze iriya modoka iraje ituruka hariya yacitse feri iraza ihita ikubita uriya mumotari uryamye hariya, iraza ihita yinjiramo hariya, ahubwo akandagiye ku muriro agira ngo ni feri. Uyu mumotari arakomeretse n'uwo yari ahetse bose ni bazima, yaracyahari sinzi aho yicaye ariko aracyahari. Muri siporo ngeri cyangwa ibyo kwiyogoshesha
umuta azamuka ngaha ayotse umugore n'umwana akigera haruguru hari asa nkubisikana n'utwayira modoka abonye bakuzimana none ira modoka yabaje gutinda hariya umeze nkaho byane ne kwikatira hamwe akose jya haruguru hariya nibwo none ni nka yabaye kwitanya amaguru yabaye nkuwakserera akyakserera nabino ago umutari icyarimwe abuhushura abayije mwizuri hano nibwo tubonye rero asimbuka ariko bigaragara gacyo n'uwo mushofero ira modoka ni nkawe nyari igihunga niba batafite cyangwa byose byo y'imodoka atazi no gutwara yashaka kugura n'uwo wicaye ku rundi ruhande ajye inyuma kugira ngo ajye mu mwanya w'umushoferi no uwo utwaye imodoka nawe atakazamuka ari igendera nuko abaye guhagare umushoferi swati no kutamenya gutwara imodoka cyangwa kutamenya niyo mihanda yahangaha nawe amenya niba n'ibindi bintu byaba yabonye cyangwa se byaba bimurimo ariko arabibonye ni ukuri twari twicaye hano nawe gahutumo tuganira tubona umushoferi akase imodoka hariya anje agonga umumotari wari utwaye umudamu ndetse n'umwana cyangwa ubwo amajwi ntiwahasize ubuzima ku motari yakomeretse cyane yacitse amano atatu nyuma yahise akata amaze gukata agonga imodoka agonga iyi nzu hano kwa fokasi nyuma yo kwigonga rero ku byazi kose wari utwaye yari samperime ku byazi kuko twayibonye yacitse yarambaye ikabutura y'umukara nasanze n'agapira k'umweru cyangwa uwari bicaranye ashobora kuba ufite ibyangombwa ko yahise anyura inyuma ubu ni uri kubyitirira ayo ku byazi kose urayitwaye yari samperime kuko urayitwaye wese acika ku cyifuzo cy'aba baturage basaba ubuyobozi bw'umurenge wa Jari ko bwagiye icyo bwakora bukaba bwakagura uyu muhanda ndetse bukagabanya n'urujya n'uruza rw'abaturage bakunda kugaragara muri uyu muhanda bawucururizamo hanze kugira ngo babashe kuba bagerageza kugabanya abantu baba buzuye muri iyi santere yo mu Gashyushya gusa aba baturage ntibahwema kugaragaza ko ubuto bw'uyu muhanda aribwo bukomeje guteza impanuka ngo dore ko uyu muhanda udahwema kunyura mu imodoka nini ndetse n'intoya kandi kubisikana bikaba bitoroshye bakora umuhanda cyo ni kimwe cyagabanya wenda butiyaje abantu bakorera mu hanga icya kabiri abantu bakorera hanze ntibahave kuko nk'uburiya hari ahantu hari abantu badamu bajya bakunda kwicara hariya buriya aza ko ari nk'abahari nka nimugoroba baba bahapfuye ibyakaba byiza rero bakoze umuhanda bakinjiza abantu mu nzu byagabanya akavuka ari ahangaha icyifuzo cyacu ni uko hano urabizi ko hitwa mu Gashyushya hamaze kuba abaturage benshi cyane ambutiyaje z'abantu nazo ni nyinshi n'iz'imodoka ni nyinshi dukeneye umuhanda hakuri iki cyifuzo cy'aba baturage cyerekeranye n'uko umuhanda ari mutoya twagerageje kuvugisha umunyamabanga ashinzwe ibikorwa umurenge wa Jari ku murongo wa telefone Oliver ntibyadukundira gusa iyo bidukundira tumubaza ikigiye gukorwa kuri ubu bucuruzi bukorerwa mu muhanda wo mu Gashyushya ikibazo cy'umuhanda mutoya muri iyi santire ya Gashyushya si ubwa mbere kigaragajwe n'abaturage dore ko n'ubuheruka imodokari yaguye muri iki kiraro kizwi nk'icyo kwa Kirahinda abaturage batahwemye kugaragaza ko ari ikibazo cy'umuhanda mutoya ukomeje guteza izi mpanuka gusa kuri iki kibazo cyerekeranye n'uyu muhanda mutoya nihagira igikorwa tuzabibatangariza mu makuru yacu ata nge ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda I Kigali.